Nizo ni ukuri kw'Imana ntabwo nigeze ngambira kukuvuga nabi. Urabizi ntabwo nakuvuga nabi, nta n'uburenganzira mbifitiye. Njyewe mu gitondo nari nashyushye mu mutwe uyu muntu twaganiye. Turi koherezanya amawudiyo n'umudamu uba Dubai unzi akamenya na Safi azi ibyacu. Arazi ibyacu turabiganira. Noneho ambwira umutipe w'ukuntu yamuhemukiye yambitse impeta, yavuze ibya Safi yongeramo n'ibindi bintu yazi ngo kuri uriya mukobwa ko bamaranye igihe, mbese anshyushya umutwe. Noneho mpita mbona iriya nkuru yawe, ye baba we, ubwo mu gihe nyine ndi gukora izo audio ndakuvuga, nari nkurakariye, vraiment pardon, nari nkurakariye ariko nta burenganzira afite bwo kukurakara, wenda wumve navuga kuri, ariko yari conversation mfitanye n'umukopine wanjye entre nous, hatari bijya hanze. Shanshuti umbabarire kabisa n'ukuri kw'Imana, I'm so sorry pe, umbabarire ngusabye imbabazi, kandi urabizi ntabwo nkwanga, ntabwo nagambira kuvuga nabi, niriwe nkurwanaho umunsi wose, ntabwo nakufuriza ikibi, umbabarire kabisa. Imana iguhe umugisha.